ikintu kimwe: uko bimeze kose yatsinze. Nibyo. Umutoza nawe arabizi ko atoza ikipe y'ingabo z'igihugu, arabizi ko bijyana na pressure, arabizi ko umunsi yakinishije abakinnyi atagendeye kuri mérite, arabizi ko natsindwa na Rayon Sport uko bizagenda, arabizi natsindwa na Kiyovu uko bizagenda, arabizi uburyo bazatangira kumujija. So abafana bizere ko umutoza nibura akoresha abakinnyi atekereza ko ashobora kumuha umusaruro Erega kurusha abandi. ibyo reba nko muri APR nk'uko bivuga, uratekereza ko Ramazani azongera gupfa kubanzamo se? Byararangiye, Ramazani yahawe umwanya igihe gihagije. Ntabwo yigeze Kugeza agaragaza igihe babonye ko ibyiza ni uko bakoresha Tadeo na Dauda. Dauda ubu birasa naho amaze gufata umunani, birasa naho Tadeo gatandatu yamaze kwifata. Axel, ubu wapanga APR ntuzi ukamukuramo? Ruhanga. Tadeo Ruhanga. Kirazira. Kare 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 kare. Bivuga ngo n'abanyamahanga arashobora kubanza hanze nyuma y'igihe akiyempoza. Mamadou Sy wanjye bimeze bite? Ah, dore uca abana. Super manager yaravuze ngo nuwe nawe. Hari umuntu wo muri APR wambwiye ati ariko ati abatagera ibwami babayishyura byinshi. Yarambwiye ati umwana witwa Mamadou, ati umuntu wagiye kumwirebera ni former vice chairman wacu. François Regis. François Regis. Ati négociation zose niwe wazikoze. Ati superman, usibye ifoto bafitanye yonyine, ati usibye ifoto. Rero iyo foto yavuye. Ati, nta n'ahantu handi, ati nta n'ahantu handi yanadufasha habe no muri Amuretse akikorera no muri showbiz. Anabe. Babyita showbiz. Ikibazo ntabwo Babyita nabihakana showbiz. ko nawe yabivuze, na APR ifite ibyayo yavuze. So ubwo rero Mamadou Sy nawe urabona ko tekereza ko Mbawoma ari kuri bench. Cyane. Ubu Mbawoma umuhaye Rayon Sport ntiyabanzamo? Cyane. Ah? Meilleur buteur wa saison ishize. Cyane, yabanza. Hari ikipe atabanzamo se hano mu Rwanda keretse Polisi? Uremo jya ushyira Polisi niyo atabanzamo. Umuntu witwa Ani Nigiko. Ani Elijah Ani Nigiko. Elijah. Havuyemo Polisi. Narakirebye kuri iriya match bakuyemo na Constantine. Waraye reka mbabwire, mu bantu bose Ni rutahizamu. Emifaya sinajyaga mwemera cyane, ariko hari indabyo dukwiye guhereza Emifaya. Emifaya kuri Ani Elijah afite indabyo zikiriya Kabisa. kintu ni igikoko. Emifaye icyapfa n'abantu Harya, ni uko avuga ibintu byinshi. Peter Brevor suwe. Nawe ni Cyane ubu niwe cyane. Ariko ni Ariko, igikoko. N'amakuru avuga ko naba Godwin Odibo na ba Chidiebere ngo afitemo akaboko. Ariko isoko rya Nigeria ni irye. Ibi défenseur bari ibi défenseur yazanye se niba ari Yakubu uriya wananiwe gukina Wo muri neza cyane. Polisi. Muri Polisi ni wowe. Hari umwe afite mwiza w'umunyagana, hari n'undi afite w'umuswa. Umunyanigeria no musa. Umunyanigeriya rwose niwe wakujemo kuri Constantine. Ana we ntagenda. Icyiza ni uko bafite uyu musore wavuye muri Rayon Sport, kapiteni, wanabaye kapiteni wa Rayon Sport, umusore w'umunyarwanda ufite wanakinnye i Burundi. Uyu ntuza Uyu wari warahana. Samuel. Samuel. Ndizeye. Ndizeye. Défenseur. Nizere agomba kubona umwanya we rwose. Ubundi Samuel agomba ya defense. Kwitonda hariya arimo. Nawe aracyahari. Arahari. Ubundi Samuel agomba gukina na Yakubu, Samuel na Yakubu. Nigeria ntabwo bimeze neza cyane. Sa byari match amicale rero. Ubwo nyine abatsinze ibitego ntitwabavuze, ni Lamine Ba, Tadeo Lwanga na Mbawoma nibo batsindiye APR. Séquence ku gitego cya Lamine Ba ni séquence ya kaga baratatse hamwe rebond, ni igitego cyagiyemo kuri rebound. Hanyuma n'igitego cya Tadeo Lwanga yo ni tap-in. Yari yagogereye kuri deuxième poteau akozaho igitego kijyamo. Igitego cya gatatu cya Mbawoma cyari igitego cya penalty. Umuzamu wamukuranye Penalty n'ubundi nziza cyane. ntabwo yari uwa Igitego cya mbere. Penalty nawe, penalty taker wa APR. Abantu baranabyibuka ko no kuri match ya Marine igitego yatsinze Mbawoma cyari penalty. Ubwo Mukura yatsindiwe na Bonheur Sanu ndetse na Eritatu. Bonheur, igitego cya Bonheur nacyo cyari penalty. Mukura nayo yabonye penalty, ubwo cyari igitego cyabo cya kabiri. Igitego cya Eritatu rero nacyo cyari igitego cyiza. Yari match iryoshye kabisa, n'abafana nabonye baritabiriye. Abafana bari benshi cyane. Bari bahari benshi. Byari ubuntu rero. Byarantunguye. Iyo bataza nibyo byari ko ari ikibazo. Ubuntu ariko rega ubu ubuntu ntabwo ntekereza ko ubuntu buzana abafana benshi kuri stade. Oya. Buriya umufana wazira ubuntu n'igihumbi yakizira. Oya, turaza no kubigeraho kuri Rayon. Umufana wazira ubuntu yazira n'igihumbi. Mbese umufana uva i Nyacyonga, umufana uva Nyacyonga akaza kureba match Nta wa mudamu yaza n'amaguru se? Mageragere se? Nta mudamu uzi ujya uva i Mageragere? Nta buntu bwo kuri stade bubaho kuko uwo ari wese aba yateze. Muri Kigali uza kuri stade akenshi usanga utariye mu rugo, ukarya muri resitora. Umuntu uza muri stade match yabaye ubuntu, ndetse ni match nke za Kiyovu na Kigali tubonye ukabona nta bantu barimo Oya, dore ikintu z'ubuntu. gihari. Ari nk'ubuntu. Fata mu gihe cya Juvenal, Kiyovu washoboraga kubona abafana nk'ibihumbi nka 2000 Kiyovu. Ibuka Rayon Sport imeze neza cya gihe yagiye gutwara igikombe Cy'amahoro i Huye. Yego. Abantu baramanutse, stade ya Huye irapfuka. Ibuka APR imeze neza iyikomeye, niho ubona abafana bose. Abafana bo mu Rwanda hari icyita rusange twese duhuriyeho: iyo ikipe yabo imeze neza urababona, ikizakubwira ko itameze neza ntabubona. Bariya baje niyo baca 1000 bari kuza, ko nabonye ari abafana basobanutse, ntabwo ari abana Bari benshi kabisa. ntabwo ari utwana twiga muri Baza primaire. kugera Oya, ni kuri Rayon abafana Sport. basanzwe bafana umupira. Brothers, Rayon Sport APR niyitsinda. Nimubona mu kwezi kwa 10 Rayon Sport yongeye kubona umufana, Oya, ntabwo bazarenga 100 muri stade. Ikintu kiba mu Bazatsibuka Rwanda ni byo ni urushabana. Babikubwiza amaguru rwose: uratsinda turaza, Turaza. uratsindwa Turagiye. usigara wenyine. Ariko abafana Ntabwo Robertinho uzafana APR. bamuhaye message. Igihe bari baranze kuzajya baza babagurira abanyamahanga, cyagiye bazana wa Shibubu, uribuka match ya mbere? Cyane. Urayibuka muri ejo nayo? Barapfutse. Ari imyitozo. Ariko ni nabyo bihita bihuranirwa na shampiyona, bya tuba tuvuga byo kongera qualité. Abafana bakubwira iki? Twuduhaye ibintu byiza. Turahari, Twaza. Turahari. Uribuka ko buzaga stade Amahoro ya 25 za 2, 3, 2, 4. Ese This time bashobora no uretse kutubuza kujya iyo national. Kubera kure, iki? We duha abakene. Umwaka ushize APR yagonzwe n'iki? Yatwaye igikombe ari unbeaten, ariko nta mufana uza ku kibuga. Bakinaga umukino Bakubwira ati ni urupira rubi. banganya match zidasobanutse. Bitandatu bya Pyramide, nta kipe ikomeye turi gutsinda. Za Kiyovu turanganye, Turanganye. za Rayon turanganye, n'utumatch duto. Za Peace Cup Igipira turakubita. ntikigenda. Ah, turatubwira ibiki? Za Uratubwira. Gasogi ziradukubita. Ah, turatubwira iki? Kuri iyi kipe yasezereye azamu, abafana ba APR bazaboneka. Bazaboneka cyane, bararyoshye. Bazaza, nibo Niyo bafana mpamvu bahari. na amicale bari Barahari pe. bari Abafana ba benshi. APR muniyumve. Stade bari bayuzuye. Oya, APR irakomeye. Bateye icyotezo Ariko muri APR, Yumve. uravuga ngo mu Uzaza. bakinnyi nka 11 basanzwe babanzamo, abakinnyi 10 ntabahari. Babiri bahamagawe b'abanyamahanga, Mamadou Sy na Nzira, ugashyiraho abandi umunani bahamagawe mu Mavubi, ariko still ikipe ikayiperforminga gutya, ubona kabisa ni ekipe twakwita B nayo ushwanyaguza. Mu by'ukuri ni ekipe ubona ifite Ikintu yabuze ikomeye. ni umudefanseri central.